uko bishoboka bari ko tubikora, ariko bitabaye ibyo wabona nk'iyo waravukiye mu ntara ugahita uza i Kigali, ubuse nitujya mu ntara ntituzakubura. Rero uko bigushobokera niko akazi gakoreka, kandi ntihagire ibyangirika. Abafana bacu tukabageraho ko abenshi wenda rimwe na rimwe usanga nta n'ubushobozi bafite. Niyo mpamvu nshimira na YP yatekereje ko nka VIP wenda bashobora kuyishyuza mbere ya ama invitation hari, ariko uyu munsi abantu batangiye kwishyuza, ariko uzacumeka ibyo bintu twabigerageza i Kigali. Ntabwo bishoboka ko tuzi ko i Kigali abafana bacu hari uko bameze, sinzi niba bisobanutse. Hanyuma rero umuhanzi uza ku rubyiniro gutya ntabwo aba yahazi uyu muntu, ntabwo YP turi inshuti cyane, baba babizi ko ari akazi, ntabwo ari njye uri kwivugira gusa na bagenzi bajya babizi, ni nako abaterankunga baziramo kugira ngo n'ako kazi kacu kagire ikikavamo. Murakoze. The Choice Live.
urakoze cyane Kenny Soul rero umwe mu bahanzi tuzagendana muri MTN iwacu muzika festival arakomeza kuri uru ruhande yazangaha Kenny Soul wakomeza ahangaha kuri uru ruhande urakoze cyane thank you hanyuma ngarutse kuri uru ruhande Thank you so much, Bruce Melody. Hanyuma nifuje ko twakwakira Ruti Joel iwacu Muzika Festival. Arakoze cyane Ruti Joel. Nyuma ya Ruti Joel twakwakira Chris Easy. Nawe ni umwe mu bahanzi tuzagendana muri MTN iwacu Muzika Festival. Hanyuma twakire umuhanzi wa nyuma ni Young President Daniel Nanone. Nawe ni umwe mu bahanzi tuzagendana muri MTN iwacu Muzika Festival. Dushimire cyane MTN ndetse na Primus wabahisemo kudutera inkunga ndetse no kugendana natwe muri iki gikorwa cya MTN iwacu Muzika Festival. Nk'uko rero umuyobozi mukuru wa East Africa Promoters yatwakiriye abafatanyabikorwa bacu, twifuje kongera kumusaba ko mu by'ukuri atuganiriza kuri MTN atarama n'Abanyarwanda ku ijuru. Murakoze cyane. Kuza mese mbere ya byose reka ntabwo umusore gato kuri ya misi iwacu muzika yatangiye ari iwacu muzika uri ku nshuro ijana yatangiye mbere ya covid no muri covid nzi ko mwayirebaga mwayikurikiye ubu tugiye ku nshuro ya kane mu mwaka wayo wa kane ariko noneho ikaba yarahinduye izina ari MTN iwacu muzika festival urugendo rw'imyaka itanu dufitanye na MTN ariko ku bw'umwihariko noneho n'uyu mwaka ikaba iri powered by Primus kugira ngo igikorwa kibashe kugira izindi mbaraga kigende neza binadufashe kujya ahantu hatandukanye mu gihugu. Icyo nababwira rero ni uko ndashimira abahanzi tuzagendana urugendo rw'amezi abiri itua izaba rinini kandi ndahabura umuhanzi nawe abibwire cyangwa mbere yuko ninjira mu rugendo nyirizina nabanza nka ba bahanzi bakabanza bakabaza murakoze. Murabo neza, yitwa Bruce Melody. Aba nanjye nishimiye kuba ndi muri uru rugendo rwo gushimisha abakunzi bacu dufatanyije na EAP, MTN ndetse na Bruce. Ni abantu bo dusanzwe tubarana kandi bikarushaho kugenda neza, rero ni niteguye ibindi rero wenda turaza kubivuga na nyuma. Murakoze. Ndibutse mu gihe baririmba ni nkwite ubuzima tujuwe n'abavandimwe n'abakuru bacu muri MTN iwacu Muzika Festival. Santa Santa. Muraho neza. Murakoze. Nitwa Daniel Nanone, nanjye ndi umwe mu bahanzi bagiye gufatanya urugendo na EAP na MTN ndetse na Primus. Nishimiye kubana namwe kandi nishimiye nanone gukorana na bagenzi bange muri uru rugendo kandi nizeye nashidikanye ko bizagenda neza tuzashimisha abanyarwanda muri rusange. Murakoze. Ngiwe nani yitwa Bwiza, I'm happy nanone kujya kuba part of MTN iwacu Muzika Festival.
murakoze abazina n'indike bisoro nanjye nishimiye nshimira n'abaduhaye iki cyizere kuba muri uru rugendo ku nshuro yanjye ya mbere ndakeka bizagenda neza murakoze twagira ngo duce muri makeya icumi muri make urugendo tugiye gukora dutandukanye nubwo twakoze ubushize gatoya kuri iyi nshuro MTN Iwacu Muzika powered by Primus ni igikorwa kizaba kinini kigali ho gatoya kurusha umwaka ushize twakoze uturere tune ariko kuri iyi nshuro tuzakora uturere umunani bivuga ngo ni tuwa nini izamara amezi abiri n'abakingiye rero tuzahera muri Musanze ku wa gatandatu utaha kuri mirongo itatu n'imwe ubwo tuzaba dutangiye iki gikorwa nyirizina festival ku nshuro yawe noneho dukomeze no mu yindi mijyi aho tuzakurikizaho Gicumbi hazaba ari ku itariki zirindwi hagakurikiraho Nyagatare tariki cumi n'enye hagakurikiraho Ngoma kuri makumyabiri n'imwe hagakurikiraho Bugesera kuri makumyabiri n'umunani tukajya i Huye itariki eshanu tukajya i Rusizi itariki cumi n'ebyiri tugasoreza i Rubavu ku itariki cumi n'icyenda z'ukwezi kwa cumi ngomba ni urugendo rurerure ruzamara amezi abiri dususurutsa abakunzi b'umuziki nyarwanda igihari nk'izarabazaga ngo ntabwo dushya tuye bashaka gufata amatsiko icya mbere ni uko nk'uko mubizi tugerageza guteza umuziki nyarwanda imbere dufatanyije namwe dufatanyijwe n'abafatanyabikorwa batandukanye kugira ngo music yacu ahire ubu yongere igere ku rundi rwego kandi tukanifuza dufatanyije n'abafatanyabikorwa ku music yacu iri ku rwego rushimishije ariko iracyafite urugendo ari byo twese dufatanyije itangazamakuru abahanzi ibigo bitandukanye by'abikora ku giti cyabo inzego za leta ubuyobozi bw'igihugu bose ngo banakomare gushyiramo imbaraga kugira ngo umuziki wacu ugire icyerekezo mu ruhando mpuzamahanga ni ku bw'ibyo rero natwe dukomeze gufatanya gushyiraho iryo tafari kugira ngo nk'uko muri kubibona umuziki nyafurika urimo uragenda usa nk'uyobora gahoro gahoro ku isi natwe rero muri umuziki nyafurika icyifuzo ni uko twazibona muri urwo ruhando kandi birimo biraza nta kwirara nta gucika intege ku bufatanye bwanyu ku bufatanye bwacu n'abikorera n'ibigo bitandukanye n'ubuyobozi hari icyizere cy'uko naho abandi bageze natwe dufite impano zikomeye ku buryo bazahagera ikindi kirimo ni uko izi show zose ziri full live nk'uko usanzwe mukurikira event dukora ni full live concert tuzagerageza gushimisha abanyarwanda muri rusange umwihariko urimo muri MTN Iwacu Muzika Festival powered by Primus ni uko iyi festival ifite umwihariko yuko niba bumvishe uturere twose tuzajyamo nta Kigali irimo umwihariko wayo ni festival igenewe imijyi cyangwa uturere dutandukanye tw'igihugu kuko bahafite abakunzi benshi hari n'ibindi bikorwa turi guteganyiza mu mujyi wa Kigali ariko iyi tour izajya itouringa buri mwaka hanze y'umujyi wa Kigali bivuga ngo bizafasha n'abanyarwanda kujya basusuruka bajya mu yindi mijyi itandukanye y'igihugu tukaba twifuza n'abafatanyabikorwa kuri iya standard y'igitaramo cyuzuye uvuga ko aho yabera hose yujuje iby'igitaramo cyabera i Kigali umunyarwanda wese ahari ashobora gukurikirana event akaba azi ko uko abona bwiza darina none bruce melody kenisorani uko muri Kigali bahabwa ayo mahirwe yo gupafominga ku byo bifuza ariko no ku rwego rw'akarere
iyo show nibura bakayibona nibyo nshimira cyane bimvira umutima abafatanya bikorwa bacu MTN ndetse na Primus kuba icyo kintu bariyemeje kugishyigikira bakavuga bati no abana b'abanyarwanda umuziki w'abanyarwanda kuki abandi babishobora kuki twebwe tutabishobora rero ndabashimira cyane ku bufatanye ntekereza yuko naha uhagarariye MTN gandare nawe akagira icyo ababwira ndetse na Primus tugatangira ibibazo murakoze very much. Allow me to speak in English, but my colleague Anna will speak in Kinyarwanda as well. We're very happy to be part of MTN, rather sponsoring MTN Iwacu Musica Festival together with East African Promoters. We are very happy to have our partners Primus join us for this year. And as you know, last year was our first edition of MTN Iwacu Musica Festival, and we have partnered with EAP for the next, well, the partnership was for 5 years, so we have 3 more years to go of having a very, very beautiful platform whereby all our artists, Rwandan artists, are coming together to, you know, to express whatever it is that they have to Rwandans at large. Joseph mentioned that we'll be going countrywide. We're really looking forward to that. One of the key pillars of MTN Rwanda when it comes to sponsorship is entertainment, sports, and empowerment. And this, and actually that's why Alizia can speak to the angle of empowerment. Music, rather entertainment, is one of the key pillars, and we're looking forward to empowering not only the artists that we have here, because these are already made names in the industry, but we're also looking at empowering the younger, up-and-coming artists in all the regions that we're going to be visiting. So I'm not going to say much. I'll have Allah speak to the rest of it. But once again, we're really happy to be here and looking forward to the next couple of editions. Thank you. Nongeye kwirirwa nk'uko yarabivuze twishimiye kongera kuba hano hamwe na EAP ndetse rero n'umufatanyabikorwa wacu stakeholder ari we Bralirwa Bralirwa we dufite aho duhurira nk'abacuruzi ariko uyu munsi turi hamwe kugira ngo twongere tugire icyo tuzana muri industry ya muzika mu rubyiruko ndetse no mu banyarwanda bose muri rusange. Joseph yaravuze ko umuziki nyafurika utangiye kuyobora ku isi n'u Rwanda rukaba utarajya kuba rutangiye narwo kuyobora ku isi, nicyo gihe cyo kongera kwerekana aho u Rwanda rugeze n'abahanzi. Avuga ati ni agahe gashya, agashya ni uko abahanzi mwabonye ubushize ni aba ngaba, ariko bazakora ibirenze ibyo bakoze ubushize. Twe nka MTN gushyigikiwe nta kindi, aho tuvana ibingibi ayo mafaranga aho tuyavana ni muri ya yandi yanyu y'amayinite twongera tukavuga tuti muri make twabonye, reka twongere dufatemo make twongere dusubize abanyarwanda mu rwego rwo kwishimana. Twateganyijwe byinshi umwaka ushize, twagize ibikorwa bitandukanye hejuru ya muzika, hejuru yo guhura n'abayobozi, twateye ibiti kugira ngo tutasubira kureba niba byarameze, ariko twizeye ko byarameze. Uyu mwaka naho turateganya ibindi. Ibi byose ni ukugira ngo tutajya kwereka gusa abakiriya cyangwa abanyarwanda muri rusange ni ibihe bindi bigana, berekane icyo gikorwa cya umuntu ariho ya empowerment teta yavugaga, tuzatanga iki, tuzafatanya iki, byose ni ibintu tuzagenda tubageza. Rero ni igikorwa twishimiye, uzajyana na Primus ubu kongeye hahiye nk'uko babivuga. Ubu icyo dusigaje ni ukugira ngo twese tuzamure amapantaro tugende dukata umuziki. Ibiteganyijwe rero bidasanzwe nta kindi ni uko ibyo bidasanzwe muzabisangayo. Murakoze. Murakoze. Nanjye n'umunaniye bagenzi banjye Primus twishimiye kuba turi abafatanyabikorwa bwa MTN Iwacu Musica hamwe na MTN
huko mwizi kimosi cyo cy'inyonga cy'abere iyo byeri ya beyaje mu gihugu imyaka 65 ishize ariko muri iyo myaka yose twahuze tugatubaha imyidagaduro dusupporting music ya Rwanda so niyo mpamvu twongeye tukagaruka muri iwacu muzika kugira ngo dusupporting muziki nyarwanda turi kumwe n'abahanzi bakomeye cyane mu gihugu kubw'umwihariko twa turi kumwe na Brand Ambassador wacu Bruce Melody so ni ikintu twishimiye cyane kuba turi part of this event kubw'umwihariko kandi ubuno natumwe turakora outlet activations cyangwa promotions mu gihugu hose nk'uko Joseph yabivuze mu ntara zigiye zitandukanye tuzakora muri wacu muzika tuzagira dukora promotion mu bari akabari kaba kazatsinda kakagirirwa amahirwe yo kwakira Brand Ambassador wacu Bruce Melody kuzagahura n'abafana be umunsi umwe mbere y'igikorwa ariko bitabujije ko n'izindi outlets cyangwa ubundi bubari bucuruza Primus tuzaza mu gikorwa nyacyo tugacuruza inzoga ikunzwe cyane ariko tukanagurisha n'ibindi binyobwa bidasembuye ariko kugira ngo dukomeze partnership yacu na MTN ibinyobwa byose bizagurishwa uwo munsi tuzaza dukoresha MTN Momo Code cyangwa MTN kugira ngo twishyure so nta kashi izaba yemewe ariko iyo ni mu buryo bumwe twafatanya na MTN kugira ngo twese hamwe duteze imbere umuziki nyarwanda murakoze cyane kandi twishimiye kuba turaha murakoze mbere yuko twakira ibibazo nk'uko Shira bivuze ni ukuvuga ngo hari uburyo bwateganyijwe bwo kwinjira ubu ngubu kuri iyi nshuro muri ahasanzwe ni ubuntu muri VIP ni ibihumbi bibiri ariko ugahabwa pake ya MTN ugura pake ya MTN ukinjira hanyuma tukaba twifuza ko umwaka utaha icyifuzo dufite ni uko twabivuze ishusho nyinshi akajya ndavugamo imbogamizi ariko umwaka utaha turifuza yuko dutangira kwamamaza hakiri kare hari uburyo turi gutekereza kwinjira muri iyo MTN wacu muzika pari bayi purusi bizaba biri ari ukwishyura ibintu byo kuba ubuntu hari icyifuzo cyo kugenda tugabanya icyo kintu bivuga ngo rero hari uburyo turi kugenzura ku buryo umwaka utaha biri mu byifuzo n'abafatanyabikorwa bacu kugira ngo uwinjiye aba afite na product ticket ikintu yaguze gituma aza kureba ahantu umuhanzi ari gupavoringira icyo nashaka kongeraho kugira ngo abantu bajya muri VIP bamenye ko buri gice hari park bazajya bahabwa icyaba gisigaye ni ukumenya ko na hari park yatanzwe na MTN tugomba kureba izatubwira icyo muri VIP bazagerwa ariko ntabwo mvuze nonaha ko hari ibyo ntibizarebwa wenda tukabitangaza bikunze ndatekereza ko ni umwanya wo kwakira ibibazo kugira ngo turebe ko twaza gusubiza cyane murakoze cyane abafatanyabikorwa bacu reka tujye noneho mu session y'ibibazo turahera hano imbere bitatu byari imbere champi akayezu mukama umuvandimwe hariya ni MTN wacu muzika festival powered by Primus twatangira na Ivan tugakomeza kuri Patrick murakoze nitwa Ivan Etienne mfite ibibazo bibiri kimwe n'ikibazo cya MTN ikindi n'ikibazo cya EV n'abahanzi baraza kubiganiraho icyo basohoraho mu ijambo rimwe ikibazo cya mbere kiri kuri MTN bavuze ko amafaranga mushora ari yayabiri ubundi baba mwavuye kuba mu bakiriya kandi mu minsi ishize tugashobora kumwangiza igihombo cya miliyari zigera ku icumi zirenga ese ubu noneho ubwo ntibizarangira agombye na makumyabiri cyangwa mirongo itatu ikindi kibazo cya kabiri ni ikibazo cya EAP ese gukomeza kujyana abahanzi mu ntara bakaririmbira ubuntu hari ababivugira mu mashyi n'akaruhuko ibi bintu kwica izina ry'umuhanzi
nibyo bituma badashobora kuba bajya mu ntara ngo bategure ibitaramo byabo bwite. Icyo nifuza ko n'abahanzi nabo baza kugira ikintu bagenda babivugaho mu ijambo rimwe. Ubundi mwebwe mubitekereza mute kuki mudashobora kugenda mu ntara mutegura ibitaramo byanyu bwite mwishyuza amafaranga muzajya mutegereza Boba bajyane kuri ibiro gusa? Igitekerezo mwagize ni cyiza cyo gutangira ibitekerezo byo mwakwishyuza, ariko mubivugaho iki imbere yaho? Kuko hari abagiye babivuga kuva na mbere za kunaguma z'ibiti murajyana hanze amabrandi yabo bari kwangirika. Ni izihe mpungenge mwatumarana cyane ko hari urugendo rwo kubaka muzika nyarwanda nk'uko mwabivuze? Murakoze. Arakoze kuri kiriya kibazo. Aha ngaha nk'uko pasiteri karagaruka ngo mu byiza no mu bibi dukomeze dushima Imana. Icyo ngiye ntabwo muzakundana mu nyungu gusa, nitunahomba n'ayo make tuzayakoresha mpaka tujyane igikuru n'ibyo bitazima. Hari ibyiza ibibi, kandi ibihe bihora bisimburana. Ubwo kiriya gihombo kiragaruka kuko ntabwo ari mwe make duteje, niko biteye. Birongera bisuka ariko dukomeze rwose, dutakaze muri yari icumi, dutakaze n'abahanzi ubu turasigara ni so muri bike dufite turajyana, dukomeza guhomba. Tuzahombana namwe kuko ni mwe mutugize, ni mwe mutugize. So nta gikuba cyacitse, bibaho muri bizinesi no mu bahanzi, bibaho umaze imyaka ibiri udasohora indirimbo z'umugongo. Ariko icyo nakumenyesha ni uko umutima dufite ni wo wibanze kuruta by'amafaranga. Rero muri ayo ngayo tukibona turayasaranganya, nka bizinesi ya EFP Corp ntabwo tuzabacika. Murakoze. Murakoze ku cyo wari uvuze icyumuzi cy'ubuntu. Nagikomeje tugitangira gutegura igitaramo kinini mu ntara ni ibintu byo kwitonderwa. Hari ibyagiye bikorwa n'abanzi bito bito, ariko ibi ni ibitaramo bibera ku masitade ahantu hagutse, ahantu hagari. Hari byinshi byo kureba. Niba dushaka gutegura igitaramo gifite iyo standard ya eventi nini mu ntara, kirabera hehe, hari ibikorwa remezo biri kubakwa, ibiri gutunganywa, hari n'icyo bigenda bisaba kugira ngo babashe kubikoreraho. Ibyo byose ni urugendo turi kureba. Ikindi ni ukubaka ubushobozi bw'umuturage ngaho ngaho. Ni ukuvuga ngo ese mwateguye, mwamuteguje bingana iki kugira ngo yumve yuko noneho icyo kintu kije agikeneye agomba no kukitabira? Ariko nibyo nahereyeho mu mwaka utaha biri mu biganiro. Ni gute event yajya iba ikaba nziza ikaba nini ariko n'abantu bishyura? Ndakwizeza ko umwaka utaha dushobora kujya muri event itandukanye n'izo twakoze imyaka ishize. Murakoze. Murakoze. Icyo kuvuga ngo kuki abahanzi batitegura ibitaramo byabo ni nk'uko nawe utiye kamera, buri muntu wese agira uruhande abasha gukorera. Tugira abapromota twumvikane, ngira ngo tugira abapromota kandi niko kazi bakora, badufasha gutegura ibitaramo kandi noneho banadufasha kugendana n'imiterere n'imimerere y'igihugu cyacu, ibikorwa remezo n'abafana bacu. Rero bisaba kuba abapromota tubakuremo tubashyire heze ko ari mu mwanya bakorera mu bizinesi. Twe turi abahanzi habaho n'abashinzwe gutegura ibitaramo, bidakwiye ko tudashobora kwikorera ibyacu. Ariko iyo ubona ukeneye umupromota muregerana mugakora bizinesi. Kandi iteranyuma ry'umuhanzi cyangwa se gusubira inyuma k'umuhanzi na brandi ye ni uko batabasha gukorera amafaranga. Ariko igihe byaba biba hakagira ikibivamo, nibaza ko biba biri kugenda, wenda ntibirangira aho twifuza, ariko aho turi naho ntabwo ariho twari turikiye. Murakoze. Hari urifuza kuba yatanga igitekerezo mu bahanzi? Ok, twakomeza. Abahanzi mfungo baba babikenyereye nk'ibyo kureba ntabwo birahinda. Tariki 29 z'ukwa cumi.
ikibazo cya mbere iwacu ni umuzika cyangwa se iwacu muzika festival ya 2024 gukorana cyane na Bralirwa na MTN nasanze abaterankunga barabimise kuko badahari ikibazo nyine cyo kuba abaterankunga turatuma kuba bakiri bakeya ikintu cyangwa se iwacu gifite imari ibintu binjiye mu maso nziza cyane n'abahanzi bose bari gutoka ku bahanga byishimiye cyane ariko ndavuga ngo wagendeye ku cyo bahitamo bagenze gutanyuma impamvu nayo baje ntituzasurwa ryari kuri 5:11 muri sikoze zaba ari Ottawa Canada 5 azaba ari Montreal 11 Ottawa ya Canada azakora ntabwo bizahurira na kandi wamenye ko bidahurira na Ottawa yabo umunara mwabihuje gute kugira ngo abakunzi ba gusimbura n'ubundi batakomeza kumubona kandi ari na Canada abandi tugerageze tubaze ikibazo kimwe kimwe kugira ngo dushumuze igihe bitewe n'amasaha dufite hatagira umuntu umwe wikubira ibibazo byose murakoze ku bijyanye n'abafatanyabikorwa muri iyi epi bihora ari bishyashya umwaka ushize hari abo twagendanye hari abo twari turi kumwe kuri uyu mwaka hajemo abandi kubera kampani mu gihugu zirahari ariko ugenda ureba ku mikoranire nuko muri gutegura nuko muri gukora nabo bareba amataketi yabo biba bitandukanye ariko mu mwaka ushize turi gusinya rero uyu mwaka urimo harimo abandi hari n'abashobora kuziyongera bo mu rugendo hagati hari abo tuje kugana ku kijyanye na mirongo uburyo zicamo kabiri nta kisubirizo kuri line up nk'uko muri muri showbiz natwe turi muri showbiz turabikurikirana ubuzima bwa buri munsi uko abahanzi bacu bazamuka bagenda batera imbere hano hari line up ariko hari n'indi ishobora kwicara nayo ukaba ngo ni nziza dufite abahanzi benshi barimo hari abatabasha kwitabira iyi event atari uko batakoze ahubwo umwanya tuba dufite abari gutoye uzi ko dukora event itangira 8:00 kugera 12:00 rero kandi hakunze kuvuga ikibazo cyo kuvuga ngo uko dushyiramo benshi niko abaturage umuhanzi atangira kuririmba akabavuyeho ngo hagiye ubundi rero tugerageza kuzaba umwanya umuhanzi uhagije kugira ngo akore performance ye neza ariko hari n'abandi 4-5 bakwicara ukavuga uti aba nabo barashoboye ariko nanone ugenda ureba igihe n'umwanya n'uko bitegurwa bigatuma rero ushobora kurimita ugahitamo bake ariko n'abandi bahari ikoze ntabwo mbere hose icyarimwe ngira ngo ariko ibintu bikorwa n'abantu ni nacyo navugiraga ngo niko abapromota nyine tubakenera iyo bigenze gutyo habaho ibiganiro habayeho guhindura amatariki twabibamenyesha ariko kugeza ino tuwa irangiye ndi mu Rwanda murakoze nitwa Champi cyangwa Jean Paul ikibazo cyanjye kiranya kuri ubu na Pumuzi kuva 2009 aho niba nibuka neza twatangiye East African Patrol 2009 hashize imyaka iri hejuru ya 2028 nakoranaga n'itangazamakuru neza akeka kabisa 2009 kuzamuka Primusi na Yepi nakoranaga n'itangazamakuru neza cyane n'ubundi muracyakorana ariko mu myaka yashize hari ukundi bintu mwagiye itangazamakuru nk'uko muduhamagara tukaza turi benshi murarimita mukajya mukorana n'ibinyamakuru ufitanye contract na Bralirwa cyangwa na MTN abandi bose bagategereza bakandika ibintu bakuye kuri bya binyamakuru byageze access kuko bikorana n'abaterankunga uyu mwaka ni ikihe kintu mushobora guhinduramo twakoze EAP zose kuva 2009 dukora ku makuma nyinshi so ngenda bari zitangazamakuru bakenga benshi hari mukora mutari kuri field kandi mu myaka yashize EAP na Bralirwa byakoranaga neza n'itangazamakuru nk'ubu ngubu hari access n'abanyamakuru nk'abatwara buri wese akandika ikintu yabonye kuri field
aho kugira ngo umuntu ajye kwandika ikindi yumvise ku wundi yakuye ku wundi muntu uyu mwaka mwamuzahinduramo iki urakoze urakoze jean paul icyo ntekereza itangazamakuru uko twakoranaga niko tugikorana ahubwo ryarabutse nk'uko yavuze muri 2019 icyo gihe itangazamakuru ryari ritoye hari ibitangazamakuru byandika bitatu umuseke igihe nyarwanda hari amaradiyo nk'atanu na social media zabagaho umva na za youtube channels zabagaho ubu hari itangazamakuru ry'umwuga iry'abikorera iry'abavutse ni benshi ku buryo rero kuba wakora event ugatwara abanyamakuru nabwo ntiwamenya gutwara kuko babaye benshi itangazamakuru ryaragutse imbuga nkoranyambaga zarateye ni benshi rero ahubwo icyo ukora nk'uko tugerageza kubikora ni iyo facility baje muri event ese yinjira pe anyura he ubona ko tugerageza kuko n'ubundi hari n'abaza akubwira nka youtube channel akoresha bikaba ngombwa kureba ko nabaho ariko tugerageza uko ryavuga tugerageza kwagukana naryo ariko kuba twakora nka event nk'iyi ngiyi tukabatwara ntabwo twamenya uwo dutwara n'uwo dusiga ko ryaragutse hari ama content gushaka hari abafite kumva ibintu ku buryo butandukanye ku buryo rero ntabwo bikimeze nka cya gihe kuko ibi biragenda bitera imbere bihinduka nta cyahindutse mu mikoranire n'ubu biracyahari kandi zanahoraho na pirimusi yesi murakoze bubu ariko uko mbona uko turimo turakora dusanzwe tukorana neza n'itangazamakuru kandi hari imikorere igiye itandukanye hari ikinyamakuru cyangwa media houses covering events zacu hari ababa bari butumirwe bakaza bakikorera content yabo ndibaza ko muri events zacu zose nta muntu w'itangazamakuru duherana inyuma kandi n'umwihariko aho tugiye hose muri buri karere kose dukorana n'itangazamakuru ry'ako karere so ndumva wenda niba hari aho bitageze neza no kwisukosora ariko n'ubusanzwe bwose busanzwe dukorana neza kandi tuzabikora neza n'ubwo ngo murakoze murakoze mugenzi jean de dieu murabiye epi urumva nta byinshi n'ibibazo usibye kubashimira kuri emutiyeni iyi ni inshuro ya kabiri iri serukiramuco ryitiriwe emutiyeni twagira ngo tubwire inshuro yabanje mwakuyemo iki mwabonye amahitamo mwagize yo kuza gushora muri creative industry muri ubu buryo bw'ibitaramo ari meza ari amahitamo mwakongera mugakora n'uyu mwaka n'indi myaka iri imbere icyo ni kuri emutiyeni kuri burarirwa ubundi mwajyaga mutegura ikintu nk'iki kinini mwenyine uyu munsi mwaje kwisunga emutiyeni cyangwa se mwaje gufasha emutiyeni nkeka ko ubu ni igihombo kuri creative industry kuko nimbo twari tugize amahirwe emutiyeni ije kuvuga ngo reka dutegure ikintu kinini nkatwe twenyine wenda na burarirwa yagakwiye kuba itegura nayo ikindi kinini nk'iki ngiki twagira ngo mutubwire haba hari ubundi buryo cyangwa se hari ibindi mutegura apari yo kuba nk'uko mwabikoraga mugitegura cyose mu maguru nicyo cyo nabaza ku bahanzi ruti navuga ko ni umuhanzi uririmba injyana navuga zose ariko akenshi iyo tugiye kumukarasa cyangwa abantu iyo bagiye kumukarasa bamukarasa muri gakondo navuga ko iyo muhanzi uririmba injyana gakondo urimo hano wenyine kuri wowe ni iki bivuze kuba uri kuri iyi line up ari wowe muhanzi uririmba injyana gakondo nicyo biri kubaza kuri bwiza nawe ndabona niyo mukobwa urimo hano bivuze iki kuba muri iyi line up yose urimo nk'umukobwa wenyine nareba no mu myaka ahari ndabona ari we muto nawe watubwira kuri wowe n'ibintu bivuze iki urumva ari ibintu murakoze niba nabajije byinshi reka tugisubize ko ni byinshi reka emutiyeni isubize burarirwa isubize ubutasubize nabyo yasubize arakoze nk'uko twabivuze emutiyeni kugira ngo ijyemo
ntazindi nyungu turimo turabona turimo turashaka kubona ni ukugira ngo twebwe hejuru ya bwa bucuruzi bwa buri munsi noneho turahurira hehe niyo mwanya tukamanuka tugasabana n'urubyiruko cyangwa n'abakunzi ba muzika nta kindi icyo tugamije ubu ngubu ni ukugira ngo buri wese yishime ikirenze icyo ngicyo ni uko tuba tugendana n'itsinda rya MTN ry'abakozi kugira ngo aho waba uri umwanya wo kujya kubaza icya simu ushobora kugira icya simu ndi icya twa tubazo twose uwo bafite aho ngaho hafi naho ubundi inyungu nyanyungu ni iy'ibyishimo by'umunyarwanda kandi rero twarishimye umwaka ushize byagenze neza kugira ngo komenti ni ibitaramo abantu baherukaga kera so ubu ngubu kugira ngo komenti zagiye zisohoka nuko babyishimiye ntabwo bishimiye ko ari twebwe bishimiye umuziki rero iyo dufatanyije n'abantu bazanye inisiyative nka East African Promoters biradushimisha kugira ngo twese ku buryo bwabaga uriya muturage wo hepfo mu isibo nawe yishime niyo nyungu tuvanamo kandi rero iyo gihe bitarakomoka ngo bipfe burundu nta cyatuma natwe tuvamo tuzakomezanye dushimishijwe nuko dufite umwami ubwo wacu bwiza wacu bwiza bwa MTN turashima ko abaye umukobwa wenyine na tata we tubita bazafatanya kuri stage ariko ibyo byose ni ibyishimo dushakira umuturage w'u Rwanda murakoze yesi murakoze ikibazo cyiza kera twigeze gukoraho Primus Guma Guma yari event nini cyane ariko mu kubaho twese abantu bagenda baguka ibintu bigenda biza ibintu bigenda bitandukana kandi burya rimwe na rimwe kwigumanira ibintu ntabwo biba byiza rimwe na rimwe so ni byiza kugenda mufatanya n'abandi bantu batandukanye actually ubu ngubu dufite campaign yitwa Primus Iduha Vibe dutanga vibe ku bantu abafana b'umuziki dutanga vibe ku kinyobwa abantu bose bakunze so iwacu muzika MTN iwacu muzika powered by Primus twabonye ari platform nziza yo kugira ngo dukomerezeho n'iyo campaign dushaka gutanga umwidagaduro ku bafana ba muzika n'abafana ba Primus so ndabona nta kibazo kiba kirimo kugenda ufatanye n'abafatanyabikorwa bagiye batandukanye ariko icyo dushyira imbere cyane ni ugusapotinga umuziki nyarwanda kandi tuba ikinyobwa gikozwe cya mbere mu gihugu murakoze ibibazo byabaje abahanzi murakoze kugira ngo impamvu ndi hano ni uko ibi bya gakondo nshobora kuba narabyibanzeho cyane ahari ni uko byitwa iwacu muzika festival iby'iwacu nyine ngira ngo ni ibi ngibi bya gakondo ahari bararenge basanganya ngomba kuba ndimo ngira ngo ariko ngira ngo ngegeye mufite iby'iwacu hano ahari murakoze icyambere nayo no gushimira EAP kubwo icyizere n'ubushobozi bagiye kuguramo kuri iyi nshuro icya kabiri no gushimira abaterankunga bakomeje kugira icyizere mu muziki nyarwanda cyane MTN Rwanda ndetse na Bralirwa uburyo akanyuzeho yambajijeho uburyo niyumva of course nishimye kwibona kuri ino lineup y'abandi bantu bakomeye gutya baba bakoze cyane si uko bandusha kuko nanjye ndi umwe muri bo bashoboye kandi bakora byiza benshi bakunze kugeza ubu rero kuba ndi umukobwa njyenyine mbashe guhagararira abandi ku this time ni ibintu binini ishema n'abafana banjye muri rusange kandi nzi ko nzabikora neza wenda ikindi nakongeraho ni uko njye nabonye bitagaragaye neza tubize kwikoresha akanama na bagenzi banjye maybe next time hazabe hicaye umugabo murakoze next time hari ubona bisubijemo nakwishimira ko hazaba hicaye nka Bruce Melody cyangwa umwe mu nshuti zanjye hano abandi bose turi abakobwa nicyo nshaka kumenya uvuze wabyanga murakoze yitwa Ntwari Mukama murabibutse ushaka kubaza ikibazo cya mbere ufite ikibazo we
yahisemo umukobwa umwe badusobanurira impamvu ubundi abahanzi bari hano ngo nabo wenda baraza kutubwira babona inyungu ki mu mashusho y'ibi bitaramo right kuri coverages bazabaye ibitangazamakuru yabo binyuzaho live gukorana cyangwa se na nyuma yabo ya uploading kuri platform zanyu ubundi mubisherika gute ubutuma ari impungenge nanone ku kibazo kijyanye na sound yagaragaye kenshi tukumva ko bamwe bavuga bati bwari kuruta ko bakora playback ko live kenshi yajyaga ivuga nabi kuri imwe ugasanga abantu benshi bagizeho ikibazo urabitubwiraho ibyo bibazo bafite murakoze cyane arakoze cyane rwari mukama hanyuma tugiye kuri uru ruhande ariko ibibazo dusigaranye bize kugaruka ku bahanzi kibi ikibazo kimwe kibabwira ngo twese tubashe kubaza kandi twubahiriza igihe murakoze tukasubiza hari icyo mwari mwaje cy'umukobwa umwe ni cya kintu twari kuko abantu dufite ni benshi ntabwo bajya muri event imwe ngo bikunde cyangwa muri project imwe ugenda ureba uko bakoze uko bitwaye ndakeka ko ubwiza ari mu bahanzi barimo barigaragaza barimo barakora n'abandi barakora ariko nabo barakora cyane icya kabiri wari ubaje ni icy'amashusho amashusho tuba dufata muri event nabo bayafiteho uburenganzira ariko kuko tuba dukora proje runaka hari ayo duha abafatanyabikorwa kugira ngo dukomeze kwamamaza igikorwa hari platform za MTN tuba twashyizeho uko event yagenze ama highlight amafoto n'abahanzi nabo babifiteho access na EAP ubona Primus ni mu buryo bwo gukomeza gupushinga event ntabwo tuba tubikora kugira ngo ducuruze amashusho yabo ko twebwe ntabwo tureba kuri social media platforms uburyo bacuruza twebwe tuba dupromotinga event twakoze ikindi wari ubajije cyari icya sound mu bitaramo byose twakoze so far bimaze byinshi cyane ndabona ubwoko nta kibazo turagira kandi turizeza yuko kuri uyu mwaka production izaba yariyongereye nini stage setup tuzashyiramo uburyo bushya bwa setup turi gutekereza muzayibona nimuze muri event ariko kuri sound na kwemeza ko nta kibazo gifite nta n'icyo so far iyi biragira arakoze twafata ibibazo kuri uru ruhande ukagira bitatu uturere dutatu ariko amajyepfo akarere kamwe
hanyuma dari nanone nyuma y'igihe kirekire abahanzi abakunze bajya kubona mu bitaramo binini wahirukagamo muri kumaguma n'ibindi bito bitukura urabizeza iki urakoze urakoze babo ku turere twahisemo ntabwo twagendeye ku burengerazuba amajyaruguru amajyepfo ni uturere twahisemo kuri iyi nshuro tunifuza ko umwaka utaha hashobora kwiyongeramo utundi kubera ko umwaka ushize bwari uburere bunini ariko ubu ni uturere umunani turifuza yuko umwaka utaha rero buri mwaka tugera ku banyarwanda benshi bashoboka bivuga ngo umwaka utaha wareba hashobora kuziyongeramo utundi batekereje merci urakoze nk'umuhanzi ikintu cya mbere nzajyana ni umuziki kubera ko ari ko kazi nkora ku muziki ariko nk'uko bivuze koko ibitaramo naherukagamo binini mu ntara wenda bisa nk'ibingibi ngiye bya Primus Guma Guma urumva ikintu cya mbere nzajyana kurusha ibindi ni ubona naribonye kubera ko ntabwo ndi mushyashya muri ibi bintu ikindi kandi nanone ni uko naragutse kuba hari ibyiyongereye nyine kuva icyo gihe kugera nonaha nagiye ku ishuri ni ku muziki hari imiziki ifite myiza igezweho hari ubuhanga hari byinshi navuga ko abantu bagiye kumbona bundi bushyashya kurusha uko bambonaga mbere kandi noneho bizaba ari byiza kurusha uko byari bimeze mu bihe byashize murakoze nshaka kukibaza Kelson nk'umuhanzi uje muri ino festival bwa mbere izabanje ubwo ushobora kuba warazikurikiye iki ugiye gukora muri ino festival nk'umuhanzi mushya kitakozwe n'abandi bahanzi mu zindi festival zashize kizakugira special muri zino festival ikibazo cya kabiri mu gihangano ni ikibazo EAD kuko turashinga ko dufitemo gakondo n'umwaka ushize twarabibonye hari harimo gakondo nyinshi cyane ese murateganya iki niba mu bitaramo bindi bizaza imbere kuko harimo secular akaba harimo na gakondo kandi na gospel ikaba iri kugenda itera imbere ntabwo bizayishyiramo murakoze murakoze nk'uko bivuze ni ku nshuro ya mbere kujya muri semi iwacu na muzika ndabyishimiye ariko n'ubundi ntabwo ari bishyashya ndabizi ko duhora dutarama iyo wumvishe ibyo ijambo muri ibi bitaramo mpamvuze ko ari ugutarama n'ubundi mu busanzwe ngewe pari yo kuvuga ngo bino bintu ni n'akazi ndanabyikundiramo ndahuye na karama mu itsinda ryo waragiye gukurikira stage zanjye aba hahiye cyane nta kindi rero ni ugukorana nyine umutima ko nta kazi no kongera kwegera abantu bacu kubera ko hari haciyemo igihe kuri ngewe nakeka ko atari na kinini cyane ariko ku bantu bacu bahora bakurikirana ibikorwa byacu urabizi ukuntu abanyarwanda bari kugenda bakunda umuziki wacu bahora bishimira kuba babona abahanzi umunsi ku wundi ni igihe cyiza rero cyo kongera guhura nabo no guhuza ibyishimo tukishima muri rusange murakoze murakoze yitwa exidira ikibazo cyo kugaragaza udukoryo twinshi kuri stage n'imbaraga zidasanzwe ndagira ngo ugire icyo ubwira abanyarwanda badukurikiye noneho ku byo bateganyirije cyane cyane abari mu ntara zinyuranye z'igihugu cyacu ntekereza ko hari ubwo ngaho tutakigubashije kandi bijya bigaragara ko stage zawe ari wowe utwinga cyane cyane iyo bigeze ku barateye urakoze cyane ntabwo ari ibintu ntabwo bizaba ari ibintu bitunguranye abakunzi ba Kenya Travel barabizi ni nka gahunda ya leta si yo reka dutegereze saa tatu tuzatangirira abo ni ingagi nanjye ni ingagi twese muri rusange mu ntara zose tuzataramiramo bashonje bahishe gahunda ya leta si yo cyangwa se Primus zakiguze ariko we akavuga ko ari umuntu
iyo mitekereze uyisobanura uti wowe nk'umuhanzi kugira ngo umuturage ajye abyumva yumve ko atari ubuntu kuko ari abagatse n'imbonera ubuntu utagakora igitaramo nzaba nza gukora ikiganiro mbonera ubuntu bakavuga ko harimo arakora iyo minsi cyo kumva ko wabonera umuhanzi ubuntu tuvuge ngo Bruce biragoye ko azakora igitaramo cye wenyine adafite uburyo binjirira ubuntu ikindi kibazo ni yebi nkibaza ubushize abahanzi bari umunani mu turere tune ubu ni barindwi mu turere umunani mwabonye ari bwawe n'ubwinshi bwishya umusururu ku buryo hagabanukaho gake ikindi ndakibaza bushari biragaragara ko hip hop muri iyi minsi isa niyongeye kubura umutwe ugereranyije n'iminsi ishize ariko se ni iki mu kibura kugira ngo niba ajya guhitamo still mbe mukiri bakeye ushize mwari babiri Riderman mwari nawe yavuyemo hasigaye wowe urabona mu buri kintu rwose murakoze nibaza ko ari umwanya gusa kugira ngo abantu bamenye ibyo ari byo kandi no kumenya fanbase yacu uko imeze n'uko iteye ntabwo tubyuka mu gitondo ngo twigane abandi kuko ntituri bo turi abanyarwanda bafite industry y'umuziki ikiri kwiyubaka ikiri ntoya tugerageza rero kujyana nayo kugira ngo uko bishoboka abe ariko tubikora ariko bitabaye ibyo wabona nk'aho waravukiye mu ntara ugahita uza i Kigali gusa nitujya mu ntara ntituzakubura rero uko bigushobokera niko akazi gakoreka kandi ntihagire ibyangirika abafana bacu tukabageraho ko abenshi wenda rimwe na rimwe usanga nta n'ubushobozi bafite niyo mpamvu nshimira na YP yatekereje ko nka VIP wenda bashobora kuyishyuza mbere byari ama invitation hari ariko uyu munsi abantu batangiye kwishyuza ariko uzacumeka ibyo bintu twabigerageza i Kigali ntabwo bishoboka ko tuzi ko i Kigali abafana bacu hari uko bameze sinzi niba bisobanutse hanyuma rero umuhanzi uza ku rubyiniro gutya ntabwo aba yahazi uyu muntu ntabwo YP turi inshuti cyane baba babizi ko ari akazi ntabwo ari njye uri kwivugira gusa na bagenzi bajya babizi ni nako abaterankunga baziramo kugira ngo n'ako kazi kacu kagire ikikavamo murakoze mucyo warubajije cy'uko ubushize bari umunani bari barindwi ni uko icyatsi twavuze mbere cy'igihe turimo turagerageza kuzaba umwanya uhagije umuhanzi muri performance ye ubushize byari ku minota cumi n'itanu ariko tugaragaza ko imyaka itanu mirongo itatu ku buryo umuturage abona performance nyayo yuzuye y'umuhanzi akamuha ibyo afite byose mbere n'abahanzi ubwabo bajyaga batubwira ati ntangira gushyuha ugahita mwumuraho kumva rero uko tubyifuza tugenda dukurikirana n'abitabiriye event comments zabo abahanzi batuzanira benshi cyane twatangira kwishimira umuhanzi tukaba turamubuze niyo mpamvu rero twagabanyijeho gatoya kugira ngo twongere iminota ya performance murakoze ku bijyanye na gospel muzi ko tujya dukora izo event nazo nabyo biri muri gahunda ariko ntabwo twabihuza ariko nabyo hari ibitekerezo bihari bikigwaho ese byagenda gute byakorwa gute byose ni ugutegura murakoze nitwa ari we ushaka babajije Chris Easy, еще хорошо, можно...
bijyanye n'abaturage bari hirya no hino batazabasha kugendana namwe kubazakurikira igitaramo kuri Bruce Melody na kubaza kubakiriye kongera guhura kwa The Ben ndetse na Coach K kumureberera aba tijoro nashaka kubaza itariki 31 uzaba igitaramo kizatangira ariko uzaba uzagufungura igitaramo kizaba i Kigali cyangwa Samba uzaba igenda tuzabihagarika gute hanyuma Chris Easy iribaga uri gukoresha kugira ngo ubashe kuba kuri ino lisite ya Emutiyeni Iwacu Music Festival hanyuma ushari nawe nashaka kubaza ku kijyanye n'abarabiri bagenzi bawe babonaga muri Kenya Trap niba hari surprise ufitiye abafana bukaba harimo aho muzajyana cyangwa se aho uzagaragaza niba cyangwa icyo uteganyiriza abafana icyo wari ubajije tujyanye n'amashusho abatazabasha kwitabira festivali turi kubitegura mu buryo bw'amashusho hari abo hari ibiganiro bihari bitandukanye mu buryo abantu bashobora gukurikirana iyi kampeni ariko biracyari mu biganiro babisoza bishobora kubaho cyangwa niba icyo twifuza ni hano twagiye ubwitabire bwagenze gute cyabanye abantu mu rugo ariko n'ibyo biganiro biracyari ku buryo igitere kinini cy'uko abaza bikurikira harya rumaje mbisi wakiriye gute guhura kongera guhura kwa The Ben umuvandimwe wawe ndetse na Coach K kuko batazaza muri Iwacu na muzika tuzabivuga ubundi byo ntabyo nakirije urakoze cyane igitangaza ni bitarayakoze cyane tariki 31 kugira ngo hari igitaramo icyo nyereka kuko naba muriyeho na mushiki wacu bwiza bushari Big Brother Bruce Melody nyereka ko twese tugarutsemo ni ugukora cyane ni nawe mugisha w'Imana nyine zikavuti igendere nta kirisha inyuma kabisa ku kibazo rwabajije ngo niba bagenzi bawe niba kujyanye n'abagenzi bawe uri muri kino kita kiyitwaho niba ari abazagaragara cyangwa se n'ikintu uteganya nshaka kwita umaramatsiko abakunzi ba Kenya Trap sibyo icyo nakubwira abashonje bahishiwe bajye bagerera ku gihe bakurikirana stage neza ibintu byose abafana bacu ni bo bapozi bacu nta kintu wabimo yewe bashonje bahisha yesi murakoze kuba kandi cyiza gifitiye abahanzi ndetse n'abanyarwanda akamaro mbona ushaka n'aba DJ na bande
the end press conference, the interview with the event, communication, twizere ko hari amahirwe ateganyijwe gutangwa muri bino bitaramo ku bahanzi bakizamuka cyangwa bazicare bige uko biteguye nuko muri buri ntara muri buri karere sore tuzajyamo tuzajya dufata umuhanzi utuye aho uhakorera umuziki yavuga gusa guhagarariye abandi ku buryo buri mujyi tuzakoreramo umuhanzi uzabitangira n'uwo muri uwo mujyi ariko hatuye ntabwo ari umuvuga ko benshi bari i Kigali igihugu rero icyo ngicyo twagikoze mu mwaka ushize n'ubungubu mu rwego rwo kuzamura abajene bari mu ntara bazajya bapavuringa nabo bari kugenda baselekitinga ni bande muri buri karere arakoze cyane ikibazo cyanjye kiraza ku guha agaciro no kwishimira ibyo tugezeho ndetse n'ibyo turimo uyu munsi niba ari MTN Iwacu Music Festival Season 2 nyuma y'amatora nyuma yo kurahira bivuze ko tukiri mu ntsinzi so bivuze ngo n'aba bahanzi bakoze muri campaign kandi bakwishimira kubona ku nshuro ya mbere umukuru w'igihugu aje muri MTN Iwacu Music Festival kubera ko turi kumwe na brands zikomeye EAP, MTN ndetse na Bralirwa cyangwa se Primus ubuyobozi bwa East African Promoters butekereza iki ko buriya usabye arasaba bitewe na gahunda ihari tukareba ko bishoboka bizabaho cyangwa murabitekereza ko twatumye umukuru w'igihugu muri MTN Iwacu Music Festival murakoze amazina yanjye ni Kalisa Claude yarakanye nkorera MTV ndetse n'ibigwi ku kibazo cyanjye cya mbere kirajya kuri EAP nk'uko umukuru w'igihugu yabitubwiye kunenga si ukwanga cya mbere turabanza tunenge ku masaha matwaye atubahirijwe ariyo mpamvu muri kubona ibibazo byacu turi kubigenza icyo ndumva cyadufasha ndetse no ku bitaramo abantu ntibajye batinda gutangira abantu ngo barambirwe ikibazo cya kabiri kirajya kuri Bralirwa kuri Primus ni ibinyobwa bisembuye ese bazabihuza ute na gahunda yatumereza ikindi nk'igitekerezo cyangwa kumenyesha kuko nabwiye MTV ku bahanzi tubagira ibikoresho mushobora kwifashisha mu gukora amakipe yanyu ndetse n'ibindi byose ku mastage kuyategura murakoze murakoze ndatangira n'ikibazo cya kabiri nk'uko mubizi cyangwa mubibona communication yose tujya dushyira hanze tuvuga ko tugomba kunywa mu rugero kandi ibinyobwa bitemerewe gucuruzwa mu bana bari munsi y'imyaka 18 cyangwa umugore utwite so mu bintu byose dukora natwe tupromotinga nk'abantu bagomba kunywa mu rugero so ibyo ni n'ubufatanye na tumwereye so ni ibintu natwe duhora dushyira imbere mu byo dukora byose ikindi cyari cy'igihe twakwisegura kuri press conference ariko nk'uko mubizi ibitaramo tugerageza ntabwo tugerageza dutangira igihe niba tuzafungura imiryango saa sita MC kuri stage saa saba umuhanzi kuri saa munani imyaka yose irenga umunani byagiye biba gutyo n'umwaka ushize byagenze neza turizera ko igihe cy'ibitaramo tuzajya kibiga tugatangira igihe kuko
kuko ho tuba tugomba no gusoza kare kugira ngo abaturage bavuye mu yindi mirenge babashe kugerayo babashe kugerayo mu mahoro. Niyo mpamvu rero tuba turwana n'igihe tugomba kucyubahiriza kandi tuzacyubahiriza. Murakoze kuko hari amasaha dufite twemerewe kutarenza. Murakoze. Murakoze. Amazina yanjye yitwa Jay Mubera, muri Radio Choice Live ku Isibo TV. Ikibazo cyanjye ndaza kukibaza abahanzi babiri, Bruce Melody na Chris Easy, ariko by'umwihariko Chris Easy. Mbere yuko Bruce Melody asohoye indirimbo ye Sowe, Chris Easy yumvikanye mu kiganiro avuga ko wahaye umwitangirizwa Bruce Melody ko ngo nasohoye indirimbo nyuma ye izafuropinga. Ni iki muri kwizeza audience cyangwa se abafana babashije gufata biriya bintu nk'aho ari akabrifu kaba kari hagati yanyu? Mu by'ukuri nubwo nyuma y'uko Bruce Melody asohoye indirimbo atari ko byagenze, mumari impungenge abafana? Yarababeshya. Nyuma yaho nababeshye, wenda ari ubwo nababeshye, ariko ikintu nababwira ni uko nta kintu kizanshimisha nk'uko nzaririmba Sekoma na Bruce Melody akaririmba Soweto muri MTN Iwacu Music Festival. Yaman. Murakoze. Amazina yitwa MC Bion. Ngenda nshimira Iwacu Muzika Festival kuba yaratekerejweho, cyane cyane itekerezwa na East African Promoters. Mu by'ukuri imyaka itanu irashize turi kureba iki gikorwa, ariko ndagira ngo njyewe nibarize ariko nanisabira. Hari amatalenti menshi afashwa, haba kuririmba, kubyina, batarebye wenda uyu muntu nuko ari icyamamara, abo ngabo bakaza n'abahanzi nibo mwitaho. Kubera iki hataba igice cyo kuvuga ngo aho mu gihe byibura habanze umudije ukiri kuzamuka kugira ngo nawe yigaragaze? Tukivuga ku mudije rwose, Bobo umaze imyaka myinshi musaba umwaka byibura nanjye nzabe umwe mu bantu ahagaze ku rugamba Iwacu Muzika Festival, kuko nizo nzozi zanjye. Njyewe nicyo kintu cyanzanyemo aha ngaha kugira ngo byibura niyakire stage, kandi ndabizi neza ko imicurangire yanjye ari myiza, ntabwo nasebya. Wenda muri budget haruguru mwayipanze, ariko njye nanakwitegera ariko nkajyayo bakizamuka nibo muhereza bakaririmba, ariko izo mpano zo ntabwo tujya tugaragara. Kubera iki wayo? Kubera iki ibyo bintu byo unatekereza abana natwe muri icyo cyiciro tugomba kwigaragaza? Noneho twajya ku kintu cy'abemusi bo mu Kongo Kinini, kuki abo bantu bo bitagenda gutyo? Akereka wenda nigire kuri kampani itunganya imyaka yaje 98 nanjye navutse 98 MTN muri MTN Iwacu Muzika Festival. Tuba dufite ibintu byinshi tuba tugiye kwereka abaturage, cyane cyane kugira ngo tubashimishe banezere. Ako se noneho ni iyihe product y'ingenzi y'ibanze muzi ko mugiye gutwara kugira ngo izakemure ikibazo wa muturage cyangwa se wa muturarwanda afite cya kibazo? Niyo solution mugiye kumujyanira iyo product ufite kugira ngo twumve ko Iwacu Muzika usibye gutarama hari n'umumaro ifitiye ku baturage mu byo mugiye kumurika? Murakoze cyane. Arakoze cyane. Ku by'akazi twabiganiriye inshuro nyinshi, nibyo koko ntakibeshye, ariko kuri iyi nshuro ibitaramo bimwe na bimwe uzagaragaraho. Reka nange mvuge mu muryango ko natwe tuzagenda buri gace tuzajyamo dufite ofa zitwa Iwacu. Mureke muzazumve nazo hageze, ariko turazifite dufite
aho turi hano turi benshi hari n'abaje bitabiriye iki kiganiro n'itangazamakuru baturutse mu ntara zitandukanye ariko muri gahunda iteganijwe ndatekereza ko hari uburyo bwo kuzakorana namwe ibiganiro mu gihe ibyo bitaramo bizaba byageze muri izo ntara musanzwe mukorera hanyuma ngo twemere dushimire cyane East Africa Promoters kuri n'ubundi yongeye gutekereza gutegura MTN Wacu Music Festival Primus muri rusange dushimire cyane abafatanyabikorwa bacu muri rusange bo MTN ndetse na Primus kuvuga dushimire cyane n'abahanzi babashije kwitabira iki kiganiro n'itangazamakuru akomeye dushimire n'itangazamakuru bacu byose babashije kugera aha icyo twabasaba ni uko amatariki yo gutangira ubundi serivisi tariki n'itariki izaba ritangiye tugerezaho ubutumwa ku banyarwanda bose ab'i Kigali ndetse no mu ntara zitandukanye babwire ko muzika yagarutse kandi tugiye kwidagadura muri rusange murakoze rero tugeze mu kiganiro cya Isango.